Yego. gukundira ku butegetsi bituma bikangura ubwenge bw'abantu kubera ikandamiza no gutinda mu butegetsi bwatinze ku ngoma bwanga kuvaho kugira ngo habeho gusimburana, bityo rero ugasanga haba ikibazo ikivuka gikomeye cyane ku kiremwamuntu cyangwa mu kiremwamuntu, aho kiva kikagera havuka ikibazo cyitwa igikabuzi. Igikabuzi rero iyo kivutse mu kiremwamuntu, icyo gikabuzi ni nko kunganya no gukangura ubwenge bw'umuntu wagonaga wari utareba kure, kubera kumupatikanisha, kumugora, kumurusha, kumukomereza ubuzima bukamukomerera, akabura yacira, akabura yamira, akabura munsi y'urugo, akabura haruguru y'urugo, akabura iburyo n'ibumoso, akabura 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 Hejuru akibura. no hasi. Urumva igikabuzi rero igikangura cya ugasanga icyo gikabuzi gikangura Ubwenge bwa muntu. icyagonaga, muri make icyagonaga. None icyo gikabuzi iyo yari gukangura icyagonaga wowe, ni ukuvuga umuntu aragukabukira cyangwa akagukabura, aragukabura, arayagukabura, yagukabura icyo gihe agukabura ubwenge. Yagukabuye ubwenge rero icyo Abagukanguye. gikabuzi kikakugeramo neza neza, Agukanguye akaba neza. aragukanguye. Icyagonaga cyangwa uwagonaga akaba arakangutse. Akaba amaso. Umuntu Akiga kureba kure. aragukangura akagira ngo yikoreye ibyo ashaka gukorera, ibyo ashaka kubangamira, koko agutoteza, kubuza hepfo no haruguru, ariko ntamenye ko wowe Akugirira neza, agukangura mu bitotsi wari urimo, umazemo aragukabura, igihe kirekire. noneho yagukabura mu bwonko, yagukabuye mu bwonko. Rero giga zawe ziriyongera kubera wari ufite gifite capacity 0 n'ibice 5. Yagukabuye rero ubwenge buriyongera, ukagira giga imwe, giga kabiri, giga gatatu, giga kane, giga gatanu, noneho zikagenda zizamuka zihuta kuri 20, zikihuta kuri 40, 50, 60 na kane iyo hose kubera yagukanguye ubwenge. Wari umurezi, none akakugira umurezi akasoza cya bikarangira agukanguye bya burundu. Noneho wa muntu utarashoboraga kureba kure, gutekereza Ngo byimbitse, ashabike agahita hirya akanguka hino akore iyo bwabaga. nk'umuntu agusenyera ati inzu koko, nk'umuntu akubuza ate kubaka mu isambu yawe? We akubaka ntiyagire umubuza, ariko we wakubaka ibyawe bikaba ari byo kibazo bikamubangamira. Kandi we aramutse yubatse ukajya kumubangamira, kujyana mu rukiko no kugukateshereza imyaka ya burundu ngo ujya kumuhungabanyiriza umutekano no kumuvogera mu bye. Akakubuza Kandi we yavogeye kuzunguza, ibyawe, ntabwo nawe yiyumvisha ko yakize yarenze imipaka. azunguje, Noneho ugasanga we kwinjira akakubuza mu byawe yumva nta kibazo, kandi gutembereza, we winjiye mu kandi bye ari byo akabona ko ari yakoraga ikibazo kera nawe gikomeye cyane. We cyamuzamuye. yakwinjira mu byawe akumva ni umunyenga nta ribiririmo, ariko we wamuhagurukana akumva ko ikibazo ari bwo kivutse. Abacuruza Bityo agataro rero agafuha abantu nibo ntabibifurize, bakangura abandi, kuko nawe mugihe abandi iwabo bakundaga. baragateruye Niyo mpamvu mbabwira abona mujye uko babaho mwikunda cyane,
umurongo wa mukeba wawe ni aragutanga tango nawe ntuzagira icyo wigeza akuteza akubona abonesha akubuza hepfo akubuza haruguru akubuza mashya akubuza mediho akubuza kubuza gutanga tanga muri byose kanikemewe buriya bakukangura kukangura bona kugona nawe biba bigusaba kwitera gashi ugahita wumva icyakubwira muri iyo mvugo y'amarenga iyo kugukangura gutyo ururimi avuga bigusaba kurwumva bakukanguka nawe ucane ku maso ariko ntabikora kubera bishaka cyabe kwifuriza n'Imana imukoresha kuko Imana ikoresha umurongo wa mukeba wawe we kuba umutesi akaba umudabagizi none we Imana ikagukangura arabwenge ugacana amutanga tanga akubuze ibi wowe ukanguka ibintu birebera hiteje mukeba wawe we ari muri teta ndebe mama wararaya ari muri za zindi zasabwe yamenyereye akazashiduka ishamba atari ryeru amazi atacyogwa magari kwa kundi yararenze inkombe bityo rero ishamba rikaba ritakiri rya rindi ni muri ritakiri ryeru mukeba bakomeza bakidoga bakitera ibipfunsi mu bituza bazi ngo nibo bazi ubwenge kw'abandi babafinyanze mu gipfunsi babakamatiyemo barabanyweza ari abaswa babavuza ari injiji ari ntamenya ari abakene banya kujya bakabakora ubudehe rubanda ni rwabona ubwigenge bubonwa n'abategetsi abategetsi babonye ubwigenge n'ubwisanzwe n'ubwibohore bigira ibyigenge bamara kwigira ibyigenge bakagora rubanda rwose bakarubuza hepfo no haruguru mashini mediho wajya gukora kandi bakakwa kanikemewe wababaza kemewe nakae nako ntibakakwereke wakora kariya nako ntibakakwemerere byose abashitsi baza mu gihugu ugafungwa bakuziza ubukene bakajya kuguhisha utajya hagaragara n'abazagukomoka bazibura nawe avuba wakomotseho nabo barivuze gutyo gutyo ugasanga nicyo kibazo cy'abantu bakagukoresha ubuyedi ubufundo ubupagasi gutyo nimba uri umumotari umutwarira moto ukarinda usaza nta bwiteganyirize yaguteganyirize nimba ari mu nganda mu mamodoka mu mato ku biyaga no ku migezi kimariye mu gipolisi nawo nuko no akakubyaza umusaruro we agakungahara we n'abagukomokaho nabo wakomotseho mwe mugakomeza muzungura ubukene mwiza mujya mu cyobo njya bukene njya kuzima akabanyunyuza misukari akabagira igikamve igikamve ni igisheke urya gutyo ukanyunyuzamo umutobe uburyohe bwashiramo gisigaye nicyo bita igikamve yamara kugusazisha kukuyemo uburyohe bwose buto bwawe bwose kubyiruka kwawe ubukwerera ubukumi ubusore bwose bwo busaza n'ubukecuru bw'ubunararibonye bwose abukumazemo agahita atsira hari igikamve ubundi akakubwira vuga uvuye aho ahubwo uri inzererezi bakujyani wawa kwa gacinya kwa kabuga n'ahandi n'ahandi utazi gukora ibyo wakoze kuva kera wabishize kuki utazigamye uri igisambo ayo yakuzigamiraga yangaga kuyashora mu mari zikungukire yashoraga mu bye bikamwungukira ayo bakuzigamiraga ukiri umukozi wa leta bayazunguza yunguka bashyira ku makonte yabo bitwara we baguha yataye agaciro bituma mu Rwanda n'ahandi abantu cyane cyane mu Rwanda ariko ku bw'umwihariko abantu bagira amasaziro mabi cyangwa bagakura bakena aho gukura bagenda bakira bagira imibereho basabiriza basaba basaza n'uwo bimi kubinzahare kuzahara kumererwa nabi no kugubwa nabi n'isi sikababiri kabasharirira ikaba abantu mushari kubera abanyapolitike gito bagiye bagorofanya rubanda bityo rero rubanda rwaragowe nicyo cyanzanye nk'umunyapolitike mwiza w'amahoro nze nkosore mbarengere mwese yego murakoze kuri iyo ngingo rwose turabashimiye mwese abadukurikiye.